masagonda. Niyo nize kumuhari. Umasagonda. Agaseke kadu teguriwe kagiye gupfundurwa. Ariko mbere ntabwo nsuzuguye pasteri. Ndumva twakwakira pasteri. Omar Chazo agasubiza iteraniro. Dago bikunjinga umuka rero aboneka ahantu kugyangaze gushira ibintu ku murongo imana bahumugisha. Mana twagushimiye kuri imana igira neza. Iki gitaramo rwaye tukiteze igihe kirekire. Cyagambiriwe kenshi twagitegereza ariko umunsi wageze wo kugyango gishyirwe ku mugaragaro. Tubisengera twingingaga imana ahantu hatandukanye tuyimbwango uzaza ukiyobore. Uyaciyoboye ntabwo ibintu byaryoha ariko Imana ni ihama ibintu biragenda neza. I Yerusalemu hatawe urusengero ngo bararirimbye barahimbaza icyubahiro cy'Imana kiramanuka ngo abantu bose banezezwa n'uko Imana ihageze. Ntabwo turari ku mwuka w'Imana ngo agera ahantu. Umwuka naza ibidafite ishusho arabiha ishusho, ibidafite icyerekezo arabishyira mu cyerekezo, ibidafite uburyo umwuka arabikora neza. Ereka isi n'ijuru nta kintu cyaki iriho ariko Imana ikoresha ijambo iraremwa, uwo mwanya biraremeka. Nahakiri ibintu rema kiri ibintu ushyiraho. Iyo abana b'Imana bateranye na shitani arashungera cyangwa agashungera. Dutesheje agaciro imbaraga z'abadayimoni, tunize imbaraga z'abakonikoni. Abadayimoni batishimira ibitaramo by'abana b'Imana turabakandagiye mu izina rya Kristo. Duhamagaye umucyo w'Imana, ihema ry'Imana ritwane n'abantu bayo, icyubahiro cy'Imana ritwane n'abantu bayo. Imana yitegereje abanyegiputa bagacikamo igikuba, itegereje ingabo z'abadayimoni zicikamo igikuba. Umucyo w'Imana nugendagende, imitima nisusurukirwe. N'igihe kiriho pararimakima wusi ngo bahura na Yesu ngo ariko uwo mwanya umutima uracya. Iyo Yesu ageze mu materaniro umutima uracya. Iyo umwuka aje ibidakomeye birakomera. Iyo umwuka ahageze ibidafite icyerekezo birakigira. Reka umwuka agenderere amakorari. Iriba ntabwo yashobora kuririmba ngo imitima y'abantu ifashwe. Itabaza ntabwo yabishobora. Tansiyo giteguye nta mbaraga afite zo guhindura imitima. Ariko Kristo apfiriye itorero bafite imbaraga zo guhindura imitima no gutanga ibihe byiza. Duhamagaye Imana n'umwana n'umwuka wera. Duhamagaye umucyo w'Imana. Reka ingabo zo mu ijuru zizenguruke ahantu. Reka imbaraga z'ikuzimu zihunge. Ahubwo ubwami bw'Imana bugere ahantu. Tugukomeye amashyi tugushimira ko wagitangije none wagisohoje. Tugiye kunezererwa i Yerusalemu kuko Imana ari iyacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Karibu korari itabaza indirimbo ebyiri. Yo sé ni huevo a mi madre. Imán y chiste ya.
Mourir, mourir, ma mamie,
Thank you.
gukomera abandi bana amashyi kubwa korari imaze kutwibutsa intsinzi ya Yesu. Hahirwa wihangana akageza imperuka kuko ari we uzakizwa. Haleluya. Kandi tuzasarura nitutabisari. Haleluya. Muri iyo minsi barakameraga bakaririmba bakabaza bagacuruza bagakundana bagashyingira bakinezeza ariko ikibabaje ngo ntibamenye igihe umwuzure basiye. Yesu aravuga ngo n'ubundi niko bizagenda nkuko byari muri iyo minsi. Abantu barakoraga ariko Yesu abwira Marita, aramubwira ngo Marita, Marita uri kwirushya muri byinshi. Mugenzi wawe yahisemo umugabane mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Urahirwa kuko abayifunze hariya gatoya ngombwa n'iki. Haleluya. Urahirwa kuko wahisemo kuza, nawe urahirwa kuko wahisemo kuza. Ndagira ngo muri aka kanya dukomeza kunezererwa Imana twakire umuyobozi Pastor Levera wa paruwasi yacu kugira ngo aze adufashe kwakira abashyitsi bamaze kuhagera. Turakomeza kuza no kwakira n'abaza kuhagera nyuma ariko muri uyu mwanya karibu mushumba kugira ngo muri uru rugo Imana yabahaye kuyobora mwakire abaje batugana. Yesu ashimwe. Tugiye kubakira mu ntego y'iki gitaramo cy'abera ku bintu byacu za kuzwa ijambo ry'Imana kandi ni igitaramo cyiza Imana ibwiyeshezemo icyubahiro. Iyo somye ubuhanuzi bw'umugabo witwa Yesaya mu 35:8 haravuze ngo kandi hazabayo inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntago bazayicamo ahubwo izaba iy'abandi. Abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayoba. Nta ntare izahaba, inyamaswa y'inkazi ntizayigeramo, ntizayibonekamo. Ahubwo abacunguwe nibo bazagira bate bazayibonekamo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iki giterane tugifitemo umugisha mwinshi wo kwakira icyubahiro cy'Imana. Imana izagendera muri twe, izakorera muri twe, izavugira muri twe. Ntabwo Imana izavugira mu biti, ntabwo izavugira mu nkuta z'amazu, izavugira muri twe. Haleluya. Amen. Ko numva mutatwikiriza, ntabwo mushaka kutwikiriza. Abateranye mwese, haleluya. Imana izavugira muri twe, izakorera muri twe, kandi izagendera muri twe. Nubwo Imana ari ngari isumba isi, igasumba n'ijuru, kandi iruta isi yose, ariko umuntu Imana igikwiramo igapfirwamo neza. Yesu ashimwe cyane. Umutima w'umuntu ni munini cyane, Imana yicaramo ikavuga ati nzicara muri mwe. Ubwo rero abantu mwese mwicaye hano, Imana yicaye. Abasanga bose bo muri paruwasi yose yataba ndetse
witwa umusaho wo muri paruwasi ya Taba yaba yaturutse ku mukoni yaba yaturutse mu Rwabuye yaba yaturutse mu mudugudu wa Taba nyine yaturutse ingoma abari aha mwese mushatse mwadutaburuka mukadusubiza mu izina rya Yesu muhaguruka wo muri mutere haleluya natwe tubikirize rimwe kabiri gatatu Ikaze mu izina ryande muri abasangwa harimo korali itabaza twabonye korali yambaye neza rwose yijijwe umunsi korali itabaza niyongere itere haleluya twumve haleluya bazitere muri rusange nitwazumva neza mwe kabiri gatatu ariko bifuje kuba muri kino gitaramo abakristo bose batari abadepere ariko bitwa abakirisitu batari mu itorero ryacu rya adepere bashoboye kuza kubana natwe muri kino gitaramo nabo nibaguruke mu myanya yabo tubaha ikaze mu izina rya Yesu uzi yuko adategera hano yaba ari umukaturika mu yandi matorero duhana ibi bintu naturanye uhari ukumva nawe uri umushyitsi haguruka nawe dusubize mu izina rya Yesu ariko abashyi yarabuze abantu ntibakinezerwa ariko niko mu minsi y'imperuka bigenda abantu baba bakitakiryoherwa ibyiza niba bakibona nk'ibyiza ntabarenganya abantu mu minsi y'ingiyi tuhagazeho twabarenganyiriza iki se ko ibihe bituruhije nimudusuhuze namwe rimwe kabiri gatatu waturutse I Kigali tujya tumwumva ku mashusho media kuri za YouTube ibintu bikomeye rwose bitarize iki iziki mujya mumwumva izikigira hino hano babanze bakurebe neza iziki jewe umuheruka ari igikara none yabaye inzobe imana buriya nziza ko iziki bamugara yesu ashiga suza rino terene muraho yemwe haleluya muraho Tumuhaye ikaze mu izina rya nde Imana imuhe umugisha dufite mushiki wacu ukamana mudamu wa Tasi Tasi yo sinamubonye ubwo we ubwo naba yakererewe ubwo sindi bumwakiriye ariko ubwo nakiriye mukamana ubwo na Tasi bangize ne mba mwakiriye Tumwaikaze mu izina rya nde? Hari umuntu ntigeze nakirara? Itsinda ry'abahanzi ryose riri aha turimo bo nabo bajambiye bahagurutse bahimbaza uhoraho n'abandi bagenzi be bamwegereye umuhungu nawe uvuye mu bice bya Gisagara akaba yarageze muri Kigali Imana iri kugenda yimura abantu bajyana mu mijyi ya Kigali mwese muhaguruke itsinda ry'abahanzi namwe mudusuhuze mu izina rya Yesu Oya ni mahamuru mukuze hano abahanzi mbabona abahanzi iri tsinda ry'abahanzi ngo ngiye kukubwira oya namwe ni muze tubamurike turebe ko abanyamakuru barahari nabo uyu munsi muze gukora inkuru nziza inkuru muzikore neza hari igihe inkuru bazikora ariko bakazigoreka munsi inkuru zibe zisobanutse aba ni abahanzi bose ariko abasaba abahanzira nimubona abantu imana ibimura mu cyiciro ikabajyana mu kindi muragira ngo tubigenze dute abangaba imana yabavanye mu cyiciro kindi ibageza mu cyiciro cy'abahanzi namwe nimutere haleluya gatatu rimwe kabiri gatatu twese turi abana b'iki biba umwana w'imana wese ahari nahaguruke mu mwanya we
umwana w'Imana uri muri riteraniro nahaguruke mu mwanya we duhane ikaze nta muyuda nta mugiriki turazamura ibiganza duhane ikaze mu nzu y'iki y'Imana tugomba guhura kaza neza bene data Imana duhane umugisha ara nta yandi magambo tujyamo tuzamuye ikiganza cy'iburyo kandi cyane murakaza neza bene data Imana iduhane umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda amen muhobere umubwire ngo girira ibihe byiza mu nzu y'iki y'Imana ibintu bibera mu rugo hakaba igihe ubona ukabona hari ukuntu nyine ibintu bigenda bitandukana ariko umunsi hari umunsi babaga batetse inyama iyo bagutumaga kuvoma nuko uraswayo nta nubwo icyo gihe wasuzuguraga ikindi mwibuke twatahaga kare uyu munsi hari ikintu kiri special Imana yateguye haleluya amen haleluya mukomere Imana mashi dusanzwe turya ariko this evening there is a special meal that God has prepared for all of us to me, to you all, to visitors, to all of you. Hallelujah. Namwe mwese murimo. Hallelujah. Imana ni igitangaza, ni umutunzi w'imbabazi nyinshi. Hallelujah. Ngo ndetse n'inyamaswa z'ibirara shyamba nize. Hallelujah. Ntabwo yabura ukuntu igenza abantu bayo. Aya masaha twayihaye. Ariko babantu b'abanyamakuru twumvise muzamura ibiganza abanyamakuru muri he muzamura ibiganza twose duha Imana amashyi kubwo abanyamakuru baje muri ADEPR rwose bajya gutara inkuru hirya no ariko uyu munsi baje hano Imana ibishime uyu munsi ibinyamakuru byanyu najya turabisengeye kugira ngo bibwirize ubutumwa bwiza haleluya birashoboka yuko hari n'abantu bacuruzanye na Titus bashobora kuba nabo baje kumutera inkunga ariko ubwo ntabwo twabareba koko abacuruzi muri Huye n'ahandi baje gutera inkunga nimuhaguruke tubahe ikaze muhaguruke tubasuhuze muri hehe abacuruzi mukomere Imana amashyi kubwo abacuruzi baje kumva ijambo ry'Imana kandi amafaranga n'umubiri byose n'ubutunzi byose bikorera Imana haleluya reka ngira nti rimwe kabiri gatatu abacuruzi rimwe kabiri gatatu haleluya amen haleluya amen haleluya amen rero there is something special korari iriba mubanze mwakire umushyitsi mukuru ariwe Imana mu mutima mwese muhikaze Imana ubundi natwe turabyungukiramo karibu n'indirimbo ebyiri duhikaze umushyitsi mukuru n'abandi tubyungukiremo Yes, you know who we call.
nasabe abavandimwe bamfashe baze turirimbira Imana tuvuge ngo Imana itanga keya ako kano twese tuvuge ngo amen hari umuntu uri hano yemera ko Imana itanga keya ngo yongera yimpera icyubahiro we dufurise nzakwishyura Yesu wacu atanga iki keya hanyuma n'ubuyizi uhaguruke tuyiririmbane nta uri bwakwicaze turi muri gahunda ya ntituzayoba ubwo kwicaza niwe wayobye ihana turirimbe tuvuge ngo Imana itanga keya ntabwo bamfite Imana igima keya isaba nubanyimye Imana yanjye ntizasinyima gahunda niyo Yesu thank you.
Kristo ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Reka tuzamure ibiganza duhe Imana yacu icyubahiro duhaye n'umwanya w'umugoroba kujya kuturirimba. Imana ishimwe cyane. Bavuze ko nitwa niyo nizera, niyo nizera ntabwo ari niyo nizeye mediateur. Ngiye kuri imirimbo yitwa Nkomeza, ndumva nange nshaka gusenga muri uno mwanya wa kino gitaramo cya Tacit Tous. By'umwihariko cyitiriwe imirimbo ye yitwa Ntituzayoba. Ngiye kuvanga Nkomeza, Imana iduhe umugisha. Mutima wanjye